kwibuka imiryango yazimye wakwibaza uti ese abo banyarwanda inshuti y'abavandimwe imiryango yacu yatsembwe kuki tuyibuka ese abanyarwanda bose barazimye ntabwo ariko bimeze hari imiryango yasigaye hari inshuti zasigaye hari abavandimwe imiryango basigaye twasigariye kubibuka birakwiriye iki gitekerezo cya JRG yashyizeho yatangije cyo kwibuka imiryango yazimye ko ari igitekerezo cy'indashyikirwa kizafasha n'igihugu kugaragaza ubukana jenoside yakoranywe aho abantu bapfuye bakaba uyu munsi bamwe mu basigaye aribo bashobora kwibuka kubera ko bakiriho kandi iyo miryango bagerageza gukusanya amazina y'imiryango hirya no hino yagiye itsembwa